narababa ya mani. Byagenze gute ariko Jackie? Ese nawikoherereje yago. Nago nigize ndeba nari ndi mu bihe byanjye bibi Jackie nari ndi mu bihe nange byo kwiruka hasi hejuru urumva mbwira ahubwo bya I mean ni ntubivugeho ngo werure nyine ababizi barabizi byagenze gute numuntu waku katiye oya ndagira ngo tubwire ikintu wakoze kugira ngo uwo muntu ikibazo cyawe nawe kirangire nakubajije ngo tugeze nkuri kangahe kwijana dukira umva wowe twize nkuri kangahe microphone check 1 2 a check 1 2 microphone test kube cyo bango a check 1 2 reka dore kuri a check 10 5 a check 10 5 you already know my people out there yere mkomi ya good bad boy shata kula believer champion monster kwa california diti cha preacher conductor very better kaboom fire a mr dreams the top baddies the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, a number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live. The top shot and number one baddest, baddest girl. Beautiful, Jackie. Yes, yes. Jackie. Yes, yes. Wagwan. Wagwan, brother. Uri big energy chang. Imbere chan. The one, no. Big energy. Muliwa. Aba big energy, Muliwa. Where are you? Big energy, my people, my big people, my beautiful people. Yo, if you're watching this interview, you're big energy. You're already a big energy. Turikumana Jackie. Story ya Jackie Murayizi. Ntabwo tuje kwisubiramo, ahubwo turimo turakomeza kubaka no kureba ubuzima bwa Jackie uyu munsi bumeze gute. Jackie, twongeye kukwakira kuri Yago TV show. Ariko urasa neza. Umva urakoze cyane. Ndanashimira Imana n'abantu bake bakomeje kubigiramo uruhare. Ni Imana ndayishimira cyane cyane Yago. Ibanga ni iri. Ibanga ni ukwigirira icyizere ko ibintu byose bishoboka. Ibanga ni ukwigirira icyizere ko ibintu byose bishoboka ugakomeza ugapushinga. Yeah. Ubuzima se bumeze gute? Ku mihanda hari iki Jackie? Ko mbizi ko nawe usigaye uri ku mihanda da? Imihanda usigaye uyiriho Jackie? Imihanda nyiriho wanze. Baza nyivaho ijyaho gutyo bimeze gute? Cyangwa nyenda cyayiriho? Sha, twese tuyiriho. Abarandinda nawe yakoze. Kanye nimba n'abakozi iki? Ko muntu ndana cyane. Jackie, niki kiri ku mihanda? Sha, what's new? What's special on the street mana yanje umva nakaza amakuru agezweho kwanza amakuru agezweho ku mihanda na amakuru ameze gute amakuru agezweho na y'abantu bamwe na bamwe binjirira abandi ugashiduka wikanze munda abikanda munda bikarangira barengere umwe muri bakabakora mu bwonko ubundi kuri kukajya hagaragara ubundi imana igakora ibyayo wagira amahirwe ukabona babantu bakuganiriza ubuzima ugakomeza Nyuma kiriya gihe nyuma y'ibiganiro bibiri twakoranye feedback abira biganiro ni iyihe kuri Jackie? Feedback ihari ni uko ubuzima bumwe like byagiye bihinduka bumwe na bimwe ndanashimira n'abantu bakomeje kugira ikintu bakora n'ubu bakomeze nibarekere bahumure cano yagarutse ntago izongera kugenda uwo ni satani wari warivanze kugira ngo ambuze imigisha ariko arabeshya ntago bizakunda agiranga yitubuze nkewe nayo ariko ubundi mutwangira iki abakoze iki ariko narumwe Jackie nta muntu twanga bari abantu ntabwo batwanga ahubwo se batwifurize byiza ariko sha murasetsa oya buri umuntu wese wangu ndi nawe ntabwo abamerewe nawe ni amahoro abafite oya niyo mpamvu rero kwishyiremo ko wakwanga oya reka manze mbabaze nka buriya umuntu yishimira ate ko umuntu mugenzi wajya hasi ni gute wumva rwose wicaye akaguru kari hariya inda mu kirere akanwa kari hariya uri kuvuga ubusa wasaze wasararanganye ufite experience mona seta ufite experience Jackie aha mbabarira ntago nshaka kuzana amatiko nanjye yanjye ntanyoroheye abantu basigaye bashimishwa no kugira gute
no kwishimira downfall cyangwa se kurangira kwa bagenzi babo. Yego, yego. Babashaka kurangiza bagenzi babo bagashaka kubica. Ubona biterwa n'iki Jackie? Ikintu kibitera ni ishyari, sibyo? Kuba like wowe Imana igukomeza ku bracinga. Wa wundi kubera ibikorwa byiwe no kugaragaza ibintu bitari sawa nyine ukabona ishyari nyine ibyo afite nibimuhagije. Agashaka kujya kuri bya wa wundi. Nabigeho neza ubwo akabijyaho nabe. Sasa rero ubwo nyine ibyo ni ishyari nyine. Ishyari ryo ku mutima. Ishyari ryo ku mutima. Yeah. Nyuma ya bira biganu twakoranye nongiye gukomeza kukubona nyine ku mihanda, social media. Ni iki social media uyu munsi irimo kugufasha? Unyemerere tuze kurebera hamwe. Uyu munsi tuze kwiganirira kuri bad effects. Za social media ku buzima bwawe ariko tunarebe good effects sibyo cyangwa se ibyiza byakubayeho kubera ko wageze kuri social media kuko social media imeze nka gahugu kigenga imeze nka karwa kabiza ibibera muri social media hari n'abantu baba batabizi ku buryo ibabwira nti babyumve ubwange abantu bari bazi ko ngo cano yanyinga ari nge wayihisha kubera ko ngo bagiye bakorerwa amapranka menshi biki bakagira ngo natwe twakoze prank ndagira ngo tubwire rero social media ubu ngubu tuvugana tubwire ibintu byiza yakumariye nibihe Jackie kuri life yanjye cyanyuma ya biganiro kuri life yawe tubwire ibyiza social media imaze kugukorera ibyiza social media imaje kunkora ariko niba cyayigirira neza buriya yurebye neza nyine yurebye nabi ishobora kugira nabi ariko iyo uzi kumanaginga imbuga zawe n'akanwa kawe n'imikorere yawe bigenda neza njyewe bitewe n'ahantu navuye bitewe n'aho ndi uyu munsi ndashimira Imana n'abantu bake bagiye bagira uruhare ku buzima bwanjye nshimira n'abanyamakuru bamwe na bamwe nshimira nyine n'aba influencers bagiye bamereza akaboko nkabasha kubaho nanjye nkaba ndi umwe influencer mu bandi nyine ndabashimira cyane Imana ikomeze wa blessing nubwo duhura na byinshi biturwanya kanivuge nubwo murana byinshi bindwanya bakagerageza kunura hasi ariko rwose muri ibeshya walaye ngiyewe ndasengeye mugende gake rwose ngiyewe Jackie ewana ndasengeye pe ndambitse ikiganza cy'Imana nubwo mumvuga ngo ndikirara ubwo cy'Imana nago ndikirara cyane mumbabarire kabisa njyewe njya kubona nkabona umuntu arandwanyije ariko ubundi ubumbazi warebye ibyawe ukareba ibikureba ugahangana n'ubuzima bwawe njyewe nja kukandika njye murabizi ko nihannye gutukana nihannye kuvuga ibintu by'ibintu utamenya ngo bimeze bite ejo n'ejo bundi mwamurankoroze mutuma mbisubiramo ariko rwose njyewe ntabwo nkeneye kongera kubivugaho ngo nongere waracitswe ubisubiramo ukuntu gutya akantu kaza kakagukoroga ukongera ukicurika nyine ukuntu ariko mu by'ukuri si bivuze yuko Jackie akiri hahandi sibyo ngiye mu by'ukuri mani ngiye narahindutse ibintu ndabihindura mpindura nyine ibintu bimwe na bimwe bitavuze yuko nyine like mpindutse burundu ngo ibintu byose ngo birarangiye ibiki oya mfite ukuntu nagiye mpindura bimwe na bimwe kandi mwese mwarabibonye ariko rero ejo n'ejo bundi habaye akantu kameze ukuntu gatuma nongera kuvuga ibintu bitari ngombwa kura kwari ukuri kurimo n'umujinya n'uburakari bwinshi nanasaba imbabazi abanyarwanda kubabonye ku burakari bwanjye bikabaca intege cyangwa bigatuma batekereza ibindi bintu ni kuri abigenda iyo umuntu yahuye na trauma ya danje nyine y'ibintu runaka hakaza akantu kamucokoze ya trauma igahita izamuka bikagenda kuriya sinje kubaratira trauma dore ko mwandika amakomenti muvuga ngo Jackie ari kurata trauma yiwe ngo Jackie ari kurata ubupfubyi bwiwe ngo Jackie ari kurata ngo ubuzima bwiwe mwokabyaramwe ko nta muntu mbiratira ko mba mbabwira abumva bakumva batawumva bakabireka mamunciye urubanza muncakaho iki ese ubwo bumega bwanyu bw'ijana mama mwaguze kujya muze mutuka abantu mwagiye basi mugura amayinite basi mugahamagara bene wanyu mukandeka njyewe shayago ngiye mba buriya byancanze wowe ntabwo byagucanga ntabwo byagucanga Jackie wari urimo kuvuga Jackie kuyisubiza na Mishas hakuzi kujya kubona ukabona mwana umuntu ari kuko yanditse komenti agucira urubanza mwana none se nge ndabiyobewe yuko hari abandi bantu bagenzi banjye bababaye ndabiyobewe se kuki mbivuga se ni ukugira ngo mbereke yuko nge Jackie nabashe kwiyakira nkabasha kubaho nk'umuntu nkabasha kugira ubumuntu nanjye muri njyewe nkabasha kubaho nkabereke yuko ibintu byose bishoboka n'abari kibirimo ibyo bintu
bakamenya yuko namamvu yo kwiheba cyake yari akanuro waruvuze ngo kabaye ko kantu kubanza kadasanzwe akantu katumye ntabwo gasanzwe ariko sinjaho kongera kukavuga akantu katumye izina rya Yesu shwi unyerera mana yanjye akantu katumye unyerera ukongera ukavuga nabi kube none se jake kube cyutirinda ibintu byose byatuma wongera gutukana cyangwa kuvuga nabi kuko twebwe turi muri process turi muri healing process turi muri process yo gukira sibyo ra yego ni nayo mpamvu duhura tukagana iyo mama gaya urambura iyo nyandikiye urambura eh turi mu gihe cyo gukira Jackie sibyo kandi turimo turakira biri mu nzira ra ibyo ndabyumva sibyo ibyo ndabyumva ko turi muri process yo gukira pe kandi n'ubundi nago ndakira ariko ndimo ndakira yego urumva nago ndakira burundu uko banavuga ngo n'umusazi nagakira ko kanya kandi umusazi arasara akagwa ku ijambo oya nagiye kubona ngo n'abantu bari kwandika comment ngo narasaze ngo ibiki n'ibiki ndibaza se hari umusazi wijyana kwa muganga mwakabyara mwe kuki batakujyana yose nibabona eh nibabona narasaze kuki batangira hari umusazi wijyana kwa muganga kandi kiri umusazi arasara akagwa ku ijambo rero mwabantu mwe ngiye kuri kwanje kurarya none se Jackie urumva warasaze uyituri rwawo sha ngiye ibisazi byanjye bigana kukuri ibisazi byanjye ni sibyaye ni ngo batoragura amashashi ngo byanjye ngo banwe ibinini oya ngiyewe nsara nkagusarira ku muntu nkamwurira guko nange abayanyuri ariko mu byukuri ewa ni Imana imbabarire ngaho saba Imana imbabazi ariko kandi unasabe n'abantu imbabazi yego wayito gato Imana ngiye imbabarire nanayisabye imbabazi ndagira ndasenga ngiye mbwira Imana ayibwira ati Imana ibi bintu biri kumba uri kubireba babara nange si ngiyewe ibi ikiri kubitera nti ibi nibi urabiza ubuzima bwanjye ni wowe ubuze urumva kandi kandi nabwira abanyarwanda kuri kumenywa na nyirako ukeneye kumenya ukuri arebe Jackie urumva kandi kindi ndabwira n'abanyamakuru muri rusange umunyamakuru yakora ukabona abanyamakuru umwe n'abamwe bari kwinjira umuntu bakabirije umunyamakuru mwa abanyamakuru umwe mwajya mubabarira abantu namwe mukibabarira byibura uzi kujya kwinjira umuntu ukamwinjiramo ndani neza nakari muroro ukakavanayo muri gushaka guterateranya abantu mubasenya mugira gute ko nifitiye amahoro yanjye nibyo bindi biri ku ruhande mwamba bariye mukajya muhereza abantu amahoro izo fight zanyu nje narabivuze urumva je kibiza abantu bareka abo bantu bareka yego bivanga mu buzima bwanjye umva na abakarabye do ahubwo bamisabune n'amazi oya Jackie bwe nikomereze nibere ku buzima bwanjye rwose ndasaba abanyarwanda imbabazi kuba bira ibintu byarabaye mu majimisi mubona saga iri gukurikiranwa imihanda n'ibiki mumbabarire nange si ngiyewe icyabiteye mwarakibonye ukuntu byagenze mumbabarire by the way wavuze ko usaga udashaka kwivuga kandi nange si ndi bukwemerera eh nubwo nyine karagaciyo yego ariko uburyo urimo kuyivuga bimeze nkaho eh narababaye mani byagenze gute ariko Jackie sana wikoherereje yago nago nigize ndeba nari ndi mu bihe byanjye bibi Jackie nari ndi mu bihe nange byo kwiruka hasi hejuru urumva mbwira ahubwo bya I mean ntubivugeho ngo werure nyine ababizi barabizi byagenze gute numuntu wakukatiye oya ubundi kuntu byagenze gasuku yarancukuje turi mu kiganiro urabizi nari maze iminsi narakize nariturije ntashaka no kuvuga ibintu byinshi gasuku arancokoza abazanye umuntu azi neza ko muri life yanjye hari ikintu biri bite byangiza urumva mba ndatombotse kubera iki depression rero ngiyewe sinje kubaratira depression mwabantu mukanyunda kubona mona comment atari ko witwaza babarira babarira sinje wanyo depression ngo ndikurata depression umva mu bigumane mu mbabarire uri muntu wese amenye ubuzima bwiwe niyamye abanyamakuru munyinjira mu buzima bukaza kuza gushyanuka nkaho nabyawe muhari nkaho narezwe muhari nkaho navuye mu rugo muhari nkaho ubuzima nabufondafonze nabutangiye muhari nkaho mbese wagira ngo mwari muhari mwagiye mumenya ibyanyu ko namwe ubwanyu imitwe iba yenda gusaduka mwana mwebwe ibyanyu wabyinjiramo ndabishe tuye mu mbabari kuno byagenze nuko uri kimwe kumbwira nyine ukuntu byagenze aza n'umuntu azi ko ashobora kukugira iki abizi neza ko biri bunkoroge biri bukubabaze hamwe babaye nibwo watukanye nibwo bavuze nawe naratukanye pe ntabwo nabihakanye naratukanye haza kuba arayivu ewa natujyaho turumva imiriri ibimiriro yaba njye sinoroshye yaba we siyoroshye twese turi hejuru umita tsase nzobe rero sasa mvuga kuri hanze ibyo byose ndabivuga ariko sinkeneye kubisubiraho mukabyara okay reka tunabiveho ndagira ngo tubwire ikintu wakoze
kugira ngo uwo muntu ikibazo cyawe nawe kirangire ntago cyarangira kireka nihabaho gusaba n'imbabazi hagati yanjye nawe nihabaho gusaba n'imbabazi kuko yaba iwe ari mu makosa kandi nawe yarimo cyane nanjye ubwanjye nk'umwana narakosheje nk'umwana urumva ndongera ndakosa kubera depression n'ubuzima n'ibiki byose n'ibisazi byose yaba nge yaba wese ari shyashya yaba ngewe nuko sasa rero nihabaho gusaba n'imbabazi wenda imana ikazi kankoreramo ikambwira ati rwose zitange aho bizakemuka okay reke nyemerere rero musubize inyuma gatoya tuganira mu kiganiro twize kugirana nawe watubwiye ku buzima waciyemo bwo ku gahara bwa buzima bubi nyine nawe ushaka kubusubira uyu munsi bimeze gute kandi tubwize ukuri tubwire ukuntu bimeze niba uyu munsi ari n'igitekerezo runaka ufite wenda cyo kuzagira ikintu ukora mu minsi iri imbere abantu batangiye banabimenya uyu munsi kabisa ntanze ari kunyica sindi kurari w'abandi mbese nyine ndi kumenya ubuzima bwanjye mbifashijwemo n'Imana n'abantu kandi Imana ikomeze blessing abo bantu ibahe imigisha myinshi uyu munsi meze neza pe umva meze neza I'm very happy umva ari iki kintu cyagufasha kugira ngo umva ari iki kintu wasaba wenda itangazamakuru cyangwa se abanyamakuru bo kuri YouTube by'umwihariko kugira ngo ntuzongere kwisanga urimo nko gutukana ni nk'iki wabasaba cyo nabasaba niba kongere kumbaza ku bya family ku bibazo bijyanye na family icyo kintu rwose bana yanjye mujye mumbaza ibindi mumbaza ese imihanda ese ubuzima umeze ute utuntu nk'utwo nyine mukomeze mumbaza ku byanjye gusa ngiyewe gusa Jackie mimi ngiye mwamureba ariko ibya family mwokabye mundeke kuri ibyo bya family mbaye mbishituye nubona umbaje icyo kibazo nka gukubita urushyi muri kuri kamera nibizagutungure kuko simbikeneye sinkeneye kubisubiramo ubu nifite amahoro yanjye nabo bafite amahoro yabo why not rero ushaka kuzana ibintu bimeze ukuntu utamenye byaribyo Jackie n'uburenganzira bwawe uranakoze wenda kuba binabitangaje Jackie afite igikomere ku buryo aho kugira ngo tumufate nk'umuntu wananiranye mureke tujye akoze ubundi ko kera mu muryango iyo umuntu yatanaga cyangwa yakoraga amakosa ko abantu bamwegeraga bakamugira inama uyu munsi kubera iki musandaza umuntu neza neza mukamena hasi n'amara byose ni satani yinjiye mu bantu nyine cyagenze gute koko kera iyo umuntu yakoraga ikosa abantu baramwegeraga bakamuga rero wakoze ikosa wagize gutya ibi bintu wabireka ariko uyu munsi umuntu ajya kuri social media ngo agiye gutanga inama bro wakumva inama yatanze cyawe ugasanga mishaza naryo ritwita andi mashaza menshi warasetsa twigarukire ku buzima bwawe Jackie yeah. Hari ni tatuwaje wishyizeho se kuva duherukanira ubuzima imihanda rero bumeze gute bwa bundi abantu baba batazi ubuzima nyine imibereho y'urubyiruko muri Kigali byifashe gute niki kiri ku isoko niki kirimo kuri kugurwa cya bimeze gute nyine niki kiri ku isoko bimeze gute indi mihanda abantu batazi erega Jackie hano kuri ya TV show ni ibihumbi 600 ibintu byarahenze nyine kinababwira nanabwira wa diaspora mwongera amafaranga kuko hano muri Kigali turashonje ngiye ba diaspora bongera amafaranga pe kuko yasuwe ujya kubona ugabona agafuka k'umuceri kageze ku bihumbi 100 ukibaza se mana yanjye amafaranga nkoreye narindi gusavinga y'inzu ubu noneho ndabigira niba ujya kugura ikintu ugasanga kiri hejuru na nyine inzu ukajya kubona ukabona arurije ubu koko tuzabaho dute birakaze by the way birakaze muri Kigali gusa I'm very happy meze neza ndashima Imana meze neza baby bakiri muri Kigali bameze neza ibanga ni irihe ibanga ukomenye ibyanjye urabyimenyera menye ibyanjye yago urabyimenyera uri ku Imana nushaka komenye ibye nta kibazo nzabimenya ariko komenye ibyanjye Jackie wumva tugeze nko kuri kangahe ku ijana dukira kuko ngiyewe naragwe ngo tugitangira gukorana na kuri Yago TV show navuze ngo ndashaka ko utugiriraho umugisha ntabwo nshaka kuzatugiriraho umuvumo cyangwa se ibiganiro dukorana
bikubere bibi cyangwa bikugeza handi hantu habi. I don't want it. Ndashaka ko urugendo tuzagirana mu biganiro bitandukanye tuzajya tugirana, ndifuza ko uzajya ugera hano ujya ku macano yose kabisa ushaka, ariko nugera no wumve umeze nk'umuntu uri muri therapy, wumve urashaka kuruhuka, wumve urashaka kubohoka, uzagera hano uzajye wumva wisanzuye. Uzagera kuri Yago TV Show jumenya ko abantu bo kuri Yago TV Show ni big energy. Urabizi? Ni big energy. Positive energy. Positive vibes. Aba big energy mwese. Big up on yourself. Maximum respect. Umuntu wese wese umaze kwiyandikisha kuri Yago TV Show, you are a big energy. Guy, you are a big energy lady. You are a big energy muzei. You are a big energy mama. You are a big energy papa. Yo, you are a big energy kid. Yo. Gahunda ya gahunda twababwiye ya membership. Nizere ko ubu ngubu murimo kureba wagwane. Mujye mujya muri community ya Yago TV Show muzajya mwasanga makuru yose y'ukuntu mukwiye kwiyandikisha mugashyigikira Yago TV Show. Hanyuma ariko kandi mukagira n'amakuru mubona ari exclusive. Amakuru ari exclusive abatabonwe n'abandi bantu. Wowe iyo uri umumemba wacu ayo makuru urayabona kandi ndabizi ko mu you have fun. You're gonna have fun for real, man. So abahereza inkuru zidasanzwe. Uyu munsi kuri Yago TV Show turimo na Jackie usa na se Sharon aka Jackie. Ndashaka tumenye inkomoko y'izina Jackie. Inkomoko y'izina Jackie. Ukuntu byagenze njyewe nyiva mu rugo nahise ndishyiraho nyine kuko ubundi hari umushuti wanjye witwa Jackie. Mwiganaga, mwabanaga, mwako? Oya. Twamenyanye 2018 ndabyibuka. Yari umushuti wanjye byatari w'umukobwa yitwaga iryo zina ankunda cyane na n'isara cyankunda. Nyine ni wa mukobwa nyine nagiraga ikibazo ndabyibuka nigeze no kugenda ntorongera bwa mbere ndagenda njya iwe mu rugo. Njya kubana nawe ntwiza kuza kwanga kubera ubuzima njambo gutorongera ndiheruka kera none zezu gutorongera iyo udafite uyu uratorongera mwana nese nkubeshye urumva mbana nawe ubuzima buza kugorana ubona yuko nyine byanze n'iki biducanga Kigali ndavuga ati kansubire mu rugo subira mu rugo wowe ubwo iryo zina Jackie kwa ukuntu uwo mukobwa urukundo ankunda na Nisa nese mvuga ati iri zina ngomba kuryitwa. Wow. Byange bikunde noneho birangije nkiva mu rugo ndaryitwa abantu bagenda barimenya gake gake gutyo ndarikoresha nyine niyibagiza ayo mazina ngo Sharoning sana se nyine mba mbyibagije kugira ngo natoromboka kubera ubuzima niki ndavuga ati byibura nimara kugera ho ngera nabonye ubuzima nyabuzima byibura nzatanga ukuri mbwira abanyarwanda amazina yanjye ya nyayo kuko hari ikintu gutya nahuraga n'abashuti banjye twiganye kera cyangwa na nubu njamura n'abantu akavuga ngo Sharon umuntu akayoberwa umusharoni wari guhamagara ninde bikabacanga niyo mpamvu nyine navuze ati reka ntanga ukuri mbwira abanyarwanda mabwira ati amazina yanjye naya aka niri bimeze ukunuko imva n'imvano ngira ngo mwayumvishe ngo iryo zina naryiswe kubw'urukundo rw'umuntu wankunze nacya nshakaho. Wow. Urumva ari n'umukobwa nako yitwa Jackie ari n'umukobwa aracyariho yego cyane reka tumushimire imana imuhe umugisha kabisa nakubajije ngo tugeze nko kuri kangahe ku ijana dukira umva wowe tugeze nko kuri kangahe 75 wow congratulations thank you niba utambeye nago nkubeshe 75 ni percentage nziza ku muntu urimo gukira ku muntu uri mu rugendo rwo gukira kandi ngewe Jackie ngenda gushimira ugenjeje n'amaskandari wacagamo mbere nyine bitandukanye n'ubu ngubu nenda gushimira yego ubigeze mu rugo cyane kabisa kandi uri muri ndungurutse ara kuri kamera mbona urasa neza Imana irimo irasubiza kandi nyeka ko nabantu bari buze kora cyuno kigano baraza kukubwira ngo wasaga neza Jackie murakoze cyane mbonye kabisa muri kamera usa neza kandi gusa neza se Simana Simana kuri abantu bake nabantu tujye tubavuga ariko batatuma mbura umugati nabantu tujye tubavuga okay tugiye kugara gahunda yabagaho kera ni programme yatambukaga kuri Radio Rwanda yitwaga izasabwe warahamagaraga ugasuhuza abantu nka batanu cyangwa bangahe ugahita unabatura nakaga ati aka karirimbo kazabashimishe tugiye muzasabwe
Jackie haraba nagiye gusuza anabatura akaririmbo none nakabatura mwe murete mujya kuri YouTube kugashye actually njewe ndashimira abantu muri rusange ariko simvuga amazina kuko abenshi ntago bakeneye ko bajya ku social media cyo kintu abanyarwanda tujye tukimenya tunakishyira mu matwi no mu buzima bwacu tumenye ati nubwo umuntu amereje akaboko nubwo bimeze gutye nago uyu muntu akeneye ko ajya hariya nkuko wowe uri hariya yego uri muntu wese amenye yuko mushimiye mbekuye ku mutima umuntu wese wangiriye neza akama ku cyo kurya kiwe akama aho kurara akama buri kimwe whatever nakina cakaho na rubanza naki imana imu mugisha nabandi mukomeze muze nyine imana ikomeze ba blessing ndashimira kamaro wagize uruhare ku buzima bwanje mana yisinijuru mbabari umere kamaro burame muri inosi amen umumere umugisha pe kuko kamaro niwe muntu wa mbere watumye mwese mumenye ndashimira na Dumba ndashimira Yago Yago Ponda reka Dumba ni tumushimire Dumba Imana iguhe umugisha Dumba uri umuntu mwiza big shout out to you uri umuntu mwiza pe we are giving you flowers yeah Jackie ari mara gukunda zawe ndamukunda arabizi yeah Abandi nyine Imana ibaho umugisha barabize nabo bariyizi umuntu wese wangiriye neza n'umuntu wese ungirira neza na nisaha Imana ibaho umugisha none se reka nkubwire bro wongeye kuvuga amazina y'abantu nayavamo se abantu ibihumbi n'ibihumbi agiza miliyoni tuma turinjira mu gace gasoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi icyari kigenderewe cyane ni ukurebera hamwe Jackie turi mu rugendo rwo gukira turi mu rugendo rumwe turimo turashaka ko tuzagera byibuze ku ijana tukareba uko bizaba byifashe kandi Imana irimo iradushyigikira mu rugendo twinjiye mu gace gasoza ikiganiro rero ni nagace nubundi tuba dufitemo umutumirwa wacu w'umunsi ari we Jackie ku munsi wa none usa na se Sharon aka Jackie mwamenye inkomoko y'izina Jackie uyu munsi mwamenye icyamuteye ibyo mumaze iminsi mubona kuri social media burakari n'ibindi bitandukanye ariko mu byukuri ntabwo ari uko ari umuntu mubi cyane ndo umuntu mwiza pe je nayo ndabiza nubwo nkosa ariko ndo umuntu mwiza nubwo nkosa nyine nk'umuntu ariko ndo umuntu mwiza uri umuntu mwiza kumuntu nzi wese niki kiranga umuntu mwiza Jackie umuntu mwiza uri muri wowe niki kimuranga ikintu kimuranga nuko icyambere agira ubumuntu muri we akagira imuhwe n'imbabazi n'akaboko gatanga kubyo ashoboye byose akagerageza aho ashoboye agatanga akabasha gutega amatwi akabasha no gushishoza no gukomera muri we wow ufite ubutsinzi muri wowe rero thank you ngiye ku bintu byose uvuze ufite ubutsinzi kandi ubukomereho hanyuma tugana ku musozo ndagira ngo tubwire ibintu bibi bitanu cyangwa bine social media yo gukoreye bibi kuko ibyiza wabitubwiye abagufashije abatumye umenyekana abakubaye hafi abatumye uva mu buzima wabaye n'igihe kinini abatumye uva mu buzima bukakaye waciyemo uyu munsi ukavuga ngo urashima Imana umeze neza ntabwo bakigucunaguza mu nzu urarya neza urambara neza nta kibazo na kimwe ufite uyu munsi turashima Imana ko Jackie ameze neza ngaho tubwire ibintu bine cyangwa bitanu uvuga uti nibyo bibi kabisa social media yanzaniye icyambere ni iki icyambere bitewe n'abantu bamwe na bamwe nakikubwiye kwinjira mu buzima bw'umuntu nyine bikarengera bigatwara iyindi ntera nicyo kintu kibi social media gukorera kukwinjirira kunyinjira mu buzima nyine bikarenga inkombe tu yego icyakabiri kwizera abantu nyine like bo muri social media bamwe na bamwe umuntu ukamugira inshuti yawe man bro njyewe reka mbivuge nduhuke umuntu kamugira inshuti yawe uvuga ati uyu ni umustari mugenzi wanjye afite urwego ariho rurerure reka mugendereho reka mukunde kuko njye nkunda abantu barabizi bamwe na bamwe njya mbandikira bakansubiza cyangwa nabo bakanyandikira nkaruhuka nkavuga ati aho Imana ishimwe umuntu aranyandikiye narabyifuzaga so kwizera umuntu ukamuha icyizere cyane cyane ku banyamakuru bamwe na bamwe njye ntago nibiba ngombwa sometimes nzanabavuga amazina yanyu Imana urumva munyamakuru arabizi neza yakwicaje oya nago nabivuga hano yakwicaje kuri kamera urumva ubitonze umunyamakuru yakwicaje kuri kamera atumumenyekana sibyo akugiraho umugisha ni nawe wakugiraho umugisha hanini wowe na mugisha umugireho wenda kubw'Imana n'amahirwe n'abandi bantu bagenda bakuri inyuma ukagira amahirwe ubuzima ukagenda buzamuka
buzamuka ndi kuvuga aba banyamakuru bagiye bagakora akantu k'akanama bakavuga ati Jaka afungwe abo banyamakuru mana nyagasani barebe urebe icyo ubamembera yarancyo mvuze Njyewe buriya ndi mu bantu babika inzika ndi mu bantu babika ikintu cyose cyambabaza ni wakora akantu gato gutye gusa ndababara ubugira ngo uri gukina ariko nge buriya mba nabibitse mu mutwe nzi neza yuko mane nyine Jackie kuki ubika inzika wagiye ubika udufaranga duke oya nubundi njyewe nago nabura kubivuga mane njyewe se nge mbure kuvuga kubwira abanyarwanda ko njyewe hari ibintu biba byambabaje Njye mu byukuri ntanze ibyo ngibyo ni byo bintu ndi kubasha kwibuka urumva ariko mu byukuri man aha niba byoroshye pe cyo ni cyagatatu icyakane social media kuzana ikikakubazwa bakini ikintu kibi mpuye nacyo kubera ko nagiye kuri social media abantu banyitirira hari abantu bigeze kunyitirira na n'ubu sometimes ubanza batakibikora wenda simbizi ariko ndabizi neza ko nitirirwa n'abantu benshi abantu baranyitira benshi ariko hari uko najyaga njya kubona nkabona kuri Twitter nkabona umuntu aranditse yanditse ibintu mana yisi mana nyagasani mwokabyaramwe ndi umwana w'uruhinja ndacyari mutoya mumbabarire mwimvanga muri bya bintu bya politique mumbabarire pe ndebe ubuzima bwanje nkareba uko nabaho nkareba uko narya ntabwo bira bintu ngiye kwina mutwe mfite nibyo nge nibinyorohe mumbabarire pe mumbabarire leta y'u Rwanda nibirebe igirebe umuntu wese ushaka kunkirishamo umuntu wese igimurebe muhanga ishimire imurebe mbaye nirenganuye nange ubwanje si ngiye wenda wagera nkagira ibintu mvuga urumva ariko mu byukuri ngiyewe Jackie ndi mu murongo wo gukira ndi mu murongo wo kuba nyine umukobwa nk'abandi sibyo ndi mu murongo nyine w'ejo n'ejo bundi nshobora kuba umubyeyi ndi mu murongo w'ejo n'ejo bundi nshobora kugira ikintu namarira abantu sibyo ariko mu byukuri umuntu hajya kubona ukabona kuri Twitter yanditse ibintu utamenya mana y'isi n'ijuru cyangwa umunyamakuru avuze ibintu cyangwa ngo live runaka avuze ibintu akugeranyije n'undi mwuka mani mumbabarire pe ndabasabye mumbabarire ibyo bintu bimvane ku mutwe nifite amahoro yanjye ndi guhangana n'ubuzima bwanjye nge no guhangana na biriya kandi yago nibyo komera Jackie komera cyane reka tunasore izanga y'ikiganiro hanyuma abantu bari kuri Yago TV show tongere tubibutse ko tubashimire cyane ariko tubibutse ko dufite ikitwa premium membership wifuza gushyigikira Yago TV show muri movement turimo ya big energy dufite big energy tukanagira tubataye mu cyase tubatsemo abantu bashyiramo amakarita yabo bashaka kuba aba members murahita mubibona tubashimire cyane abamaze kutwereka ko bari kumwe natwe tubashimire cyane amakuru yose muzajya mwasanga muri community ya Yago TV show hanyuma twe turi kumwe na Jackie nshimire Valence kuri kamera niwe wadufashaga kubijyanye n'aya mashusho mwabona gasa neza ndetse nshimire na Mbabazi Isaac nawe ni abatubaye hafi ni byose mubona byiza n'abari yabigize mu ruhare iyo mvuze Mbabazi Isaac ubwo mba mvuga lick umusaza cyane nshimire Jackie witabiriye utumire akaza mu kiganiro tukaganira kandi tukagirana ikiganiro cyiza Jackie twagiranye ikiganiro cyiza kirimo n'amasomo sibyo abantu bose babumvise neza babatoye mutwabo twingenzi hanyuma ngiye reka nsoze ikiganiro mbabwira ngo aho kubika urwango aho kubika inzika aho kubika ibibazo mu mutima ujye ugerageza nubona bibiru bibike nubona gahumbu kabike nubona 500 yabike nubona ibiceri bibike azagwire aho kugira ngo ubike ibintu biri mu mutima bikudufaranga duke basi sibyo bikudufaranga duke tuzagwira Jackie ku bantu bawe rero bari kuri Yago TV show abantu bakwikundira bari muri diaspora bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda ariko hano muri Afurika niki wababwira hanyuma ugira n'icyo ubisabira hanyuma udusoreze ikiganiro tugushimira cyane wakoze ikintu nababwira Imana ikomeze wa blessing wa umugisha ikindi nababwira kuri babantu mu nkunda n'abantu mukeneye gukomeza kumba hafi mu bikore cyane Imana iri kubandika iri kubaha imigisha ngira ngo muri kubibona na abantu bari hanze y'igihugu abari mu Rwanda mwese Imana ikomeze wa blessing ndabakunda nkuko namwe mu nkunda mukomeze mushyigikire mu bikorwa byanjye Ciao, ciao. Yeah.